ntabwo jyewe ndi umunyarwanda. Nagira ngo nongere mbisobanure ku nshuro ya gatanu, kuko nabivuze mu nzego zose aho nagiye mbaza. Inshuro tureba ni yacu hano, niyo idusobanure kuri iyi nshuro twebwe nubwo tukibyumva. Nuko jyewe navuye mu Rwanda. Turi ku mwirondoro gusa. Umwirondoro wanjye si wo, kuko ntabwo ndi umunyarwanda. Tubwire umwirondoro wawe ni uwuhe, none tuwandike neza kugira ngo nicyo kigamijwe. Umwirondoro wanjye utanditse neza cyangwa abanza usubiremo n'ubwe n'igihugu gusa. Okay, yandike ko utari umunyarwanda, ko ndi umubirigi. Ko uri umubirigi. Jyewe ntabwo ndi umunyarwanda, kuko mvuye hano muri 1996 mpunze ngeze mu Bubiligi. Ubwo icyo gihe ibintu bya mbere nabanje gutanga ni ikarite d'identite yanjye ndetse na passport. Ubwo icyo gihe nari mbaye umuntu utagira igihugu, nari mbaye umuntu wa Nations Unies. Ububiligi rero bwaramfashe, bufata nk'ufashe umwana w'imfubyi wapfushije wabuze ababyeyi bombi, noneho bumfata bundera, bumfatiye Nations Unies. Ububiligi ari bwo bumfata, ndi umuntu wa Nations Unies. Ibyanjye byose nabitanze. Kuva uwo munsi nabonye carte d'identité y'imbirigi, ariko ya Nations Unies yanditseho igihugu cy'Ububiligi, ndetse bampa na pasiporo. Iyo pasiporo yari n'ubundi ya Nations Unies. Iyo pasiporo nari mfite uburenganzira bwo kujya ahantu hose nshaka ku isi, uretse mu gihugu cyanjye cyakavukire aricyo cy'u Rwanda, kuko ubwo ntari nkiri umunyarwanda. Icyo gihe rero wamugira neza wa mubyeyi cyangwa ya Orferina, icyo gihe ariyo gihugu cy'Ububiligi, yanyakiriye ikanderera nk'umwana w'imfubyi, inderera Roni, yaje kumpa ubwenegihugu. Mpabwa ubwenegihugu mba Umubiligi mu mwaka w'2000. Maze guhabwa ubwenegihugu bw'Ububiligi, ubwo murumva ko ubwo ubunyarwanda ntabwo ntigeze mbusubirana. Nashatse kuza hano mu mwaka wa 2003 njya kuri ambasade y'u Rwanda. Icyo gihe mbaza ambasade nti jyewe kugira ngo njye mu Rwanda byagenda bite. Bati uyu ufite iyihe pasiporo? Iyo ngira ya Nations Unies nari gushobora kuza mu Rwanda, ariko kuko nicyo gihugu cyonyine ntashoboraga kujyamo. Noneho nti mfite pasiporo y'Ububiligi. Mbabwiye ko mfite pasiporo y'Imbirigi, bahise bambwira bati wowe w'Umubiligi uraza hano tugutereremo visa ujye mu Rwanda. Ndanzana mbahereza pasiporo, barambwira bati jya hariya hepfo kuri intuza kuri Mr. Kashi cyangwa bank contact, sinzi uko muyita hano. Ndagenda nishyura amafaranga ajya kungana n'amadolari n'amayero 120. Maze kuyishyura ndaza kuri ambasade bantereramo kashe, bati genda. Ndaza hano i Kigali mwanyakiriye nk'Umubiligi, ntawe mwanyakiriye nk'Umunyarwanda. Namaze iminsi no kuva ku itariki ya mbere kugeza ku ya 15 z'ukwezi kwa kabiri muri 2003. Nyuma yaho nisubirira iwacu mu Bubiligi. Naje kongera kugaruka mu mwaka ukurikiyeho ariwo wa 2004 mu kwezi kwa karindwi. Nanone nakurikiye iyo procedure, noneho nza hano n'ubundi mpamara iminsi 10. Ubwo icyo gihe cyose ni Rusesabagina nawe mu Bubiligi wazaga mu Rwanda agasubira iwabo. Uyu munsi rero ni wo wonyine ndi hano imbere yanyu mu buryo butemewe n'amategeko, kuko naje hano nshimuswe. Ubwo icyo gihe wa Mubiligi wazaga afite pasiporo, uyu munsi yaje noneho ari otage. N'uyu munsi kandi ndacyari otage,
ndi hano rero mu buryo bunyuranyije n'amategeko ahubwo muramutse mumpana mwamanira icyo mukavuga muti uyu muntu ari hano mu buryo bunyuranyije n'amategeko ntabwo rero jyewe nongeye gusubirana ubwenge igihugu bw'u Rwanda kuko ntabwo nongeye kujya kubusaba icyo ngicyo ndumva cyagombye kuba clair noneho ubushinjacyaha bukacyumva buryo ketse kandi nabo mbabyiyemereye bagiye kundega nako bashatse kunyextrada ububiligi bwarabahakani kuko ngira nationality imwe gusa na passport imwe na carte nirangamuntu imwe bwarabahakaniye ari nazo mpamvu baje kundega mu bubiligi baje kundega mu bubiligi ububiligi buti icyo kibazo tuzakiga ahubwo icyatangaje nuko hagataho umuntu warezwe noneho ashimutwa kandi urubanza rutarigeze ruhagarikwa ari nabyo numva na metre yavuzeho aho rero bo bensiste bavuga yuko ngo jyewe ndi umunyarwanda nkaba n'umubirigi ese abanyarwanda bose bagiye kubarega bajya kubarega ibiruseri kugiye bagiye kundega ibiruseri iyo ubugenza iyo ubushinjacyaha bugiye kurega umunyarwanda wese bujya kumurega ibiruseri nuko batashoboraga kumbona mu buryo bo bita kwa uburyo buhuje n'ubyo bakoze ibyo rero bikaba binyuranye kandi nabo bazi yuko ubiryo butari kubampa nta nubwo bwabampaye icyo ngicyo nkagishyira ku nkabyishyira ku ruhande bavuga ko cyo bo bavuga ni ikibazo cy'amategeko baravuga ko mu rwego rw'amategeko ntabwo wigeze utakaza ubunyarwanda kavukire bwawe ko niyo waje kugira ubwenegihugu bwo mu Bubiligi utatakaje ubwenegihugu kavukire donc la nationalité d'origine hakurikije uko amategeko y'u Rwanda abiteganya amategeko y'u Rwanda sinyazi sinzi icyo ateganya ariko kuri jyewe igihe cyose nagiye ngatanga ubwenegihugu bwanjye ngatanga nirangamuntu uyu munsi se wambaza ati irangamuntu yawe nyarwanda ni iyihe namusubiza ko ari iyihe utuye hehe ntaho namubwira kuko ntahari pasiporo yawe niba hari ugira ni iyihe ntayo ngira kuko ntari umunyarwanda nyine mfite nationality imwe nkagira pasiporo imwe nkagira irangamuntu imwe ibyo ngibyo nkeka ko byagombye kuba clair haraho bavuze ko mu rukiko rwa rusha hari ikirego n'abanaratanze ngo nkavuga yuko ndi umunyarwanda icyo nibuka cyo navuganye n'abanyunganira nuko bavuze bati baravuga yuko wowe utagira adresse mu Rwanda ubu rero utashoboye cyangwa muri East African Community bati rero ukaba udashobora kuba warega mu rukiko rwa East African Community kuko utagira adresse haramutse hari ikindi gihari nazabanza nkareba icyo ariko haramutse hari ikindi gihari ibyo nakidefanda ukwacyo me icyo ngicyo nababwiye yuko adresse yo mu Rwanda nyihafite adresse yangira iri imageragere muri prison iyi adresse irahari ndahari ndi mu Rwanda ariko ntabwo navuze yuko ndi umunyarwanda ariko ibo bavuga ko mwanditse mutanga ikirogo wemeje ko nawe uri umunyarwanda ibyo ni ibyo ngo biguhe uburenganzira bwo gutanga icyo kirego ngomba kubanza nkabireba niba nanditse ko ndi umunyarwanda cyangwa ndi umuntu ukomoka mu Rwanda ibyo ngomba kubanza nkabireba neza noneho nkabona nkabasubiza aho rero naho nifuzaga yuko nacyo twakine nyine nkigira clair kugira ngo abantu bose babe bakizi ukuri kwacyo ndumva rero ntari butinde cyetse bibaye ngombwa ko nongera murakoze monsieur le président nduvi imbere yanyu tutaje kuburana contentieux ya nationalité no nimwe mwari mwaza mu kibazo cyo mukosoza umwirondoro bakivuze muri urwo rwego icyabaye iyo mpamvu twari tubahaye n'uyu mwanya kugira ngo kubera ko bakivuze icyabaye cyari gukosora umwirondoro kandi yawukosoye igihe kizagera tuzaburane ku kibazo kijyanye na contentieux ya nationalité ya ugana Rusesabagina nagira ngo mvuge ku nzitizi z'uru rubanza
jewe nk'umuntu w'umubirigi waje hano nkaza nshimuswe nkaba mpari nka otaje cyangwa umuntu wafashwe bugwate nabonaga urukiko rudafite ubushobozi bwo kumburanisha kubw'ibyo rero nkifuza guha unyunganira mu mategeko umwanya kugira ngo ibyo nifuzaga kuvuga abisobanure mu magambo maremare murabizi se yakuba president ndumva ari bura rubasha ry'urukiko urugereko rwihariye rw'urukiko rukuru ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyaha byambuka mbibi nirwo dusanga rudafite ububasha bwo kuburanisha uru rubanza monsieur le président ikirego kitakirwa ibura ububasha ry'urukiko monsieur le président kubera iki dusanga mudashobora kuba mufite ububasha nk'urukiko bwo kuburanisha uru rubanza ndabishingira ku byavuze mu nyandiko itanga ikirego igika cya 71 kiravuga aha ni si uvuga monsieur le président ubushinjacyaha bwarize ravuga kuwa 10 mutarama 2012 hamaze gusuzumwa ko Paul Rusesabagina afite ubwenegihugu bw'Ububiligi yabonye guhera kuwa 27 nyakanga 2012 adashobora koherezwa mu Rwanda ngo aburanishwe ubushinjacyaha bw'u Rwanda gohereje ubushinjacyaha bwo mu Bubiligi dosiye yose iregwamo Paul Rusesabagina busaba ko ikurikiranwa kugira ngo aburanishwe kuri ibyo byaha n'inkiko zahe zo mu Bubiligi inkiko zo mu Bubiligi tukaba tunasanga monsieur le président mu kuvuga ibyo bintu ubucamanza ubushinjacyaha bwakoze icyo twakwita une renonciation à la compétence des juridictions rwandaises yo kuba zaburanisha uru rubanza nimumara gusanga gufata icyemezo cy'uko mudafite ububasha bwo kuburanisha uru rubanza rwazoherezwa mbere y'urukiko rwitwa Tribunal de Première Instance de Bruxelles Chambre Correctionnelle arirwo runari hafi yaho Rusesabagina yarasanzwe atuye mbere y'uko agwa muri aka kaka nyuma yaha ibijyanye n'ifatwa n'ifungwa ibiburanisha urubanza mu Rwanda ibyagiye bikorwa byose kugera no kuri iki kirego cyatanzwe imbere yanyu ndumva bizaba bibaye imfabusa nkuko umushinjacyaha mukuru wungirije yaramaze kubivuga ko kubijyanye n'ikosora ry'umwirondoro wa Paul Rusesabagina kubijyanye na nationalité twe tutemeranwa n'uburyo yabivuze ko akosora umwirondoro we avuga ko ari umubirigi kuko twe tunamurega ntabwo twamureze twibeshye twamureze nk'umunyarwanda ufite ubwenegihugu bwa kabiri bw'ububirigi impamvu tunavuga yuko monsieur le président tutemeranwa nabyo tuzabishyira mu mwanzuro wanditse nuko ntabwo ubwe yavuze yuko umwirondoro we uko bawusomye awemera ni ukuvuga iki ni ukuvuga amazina y'ababyeyi be
aho yavukiye mu Rwanda ntago yigeze abihakana bivuze iki rero monsieur le président bivuga ngo amazina y'ababyeyi be bombi n'abanyarwanda busesa bagina Paul mwene rupfubure avugana nyina n'umunyarwanda bivuga ngo yagize nationalité d'origine rwandaise yabo ubwene gihugu bwe bwifatizo n'ubwene gihugu nyarwanda kuba mu mwaka w'ibihumbi bibiri yaragize ubwene gihugu bw'ububirigi ntabwo ipso facto bimukuraho nationalité nyarwanda yagombye kuba mu gukosoza ubwene gihugu nyarwanda yagaragaje uburyo yatakaje ubwene gihugu kavukire gu Rwanda hari uburyo amategeko biteganye ntabwo kubona nationalité belge bivanaho automatiquement ubwene gihugu wari ufite haba mu Rwanda haba mu Bubiligi amategeko yaho yemera double nationalité icyo ni cya mbere twagira ngo tugaragaze icya kabiri ngira ngo kibazo seza bagina yaba afite ubwene bw'ubugu bubiri ubu Rwanda n'ubwo bubiri yaba afite ubwo bubiri gusa ikibazo mushaka kubwira urukiko ni iki incidence bitwaye iki kuba atararetse ubwene bw'ubu Rwanda ngira ngo nicyo kireba urukiko cyane cyane turi mu manza z'inshinja byaha hano nta icyo incidence kibifite ingaruka ki nimba ari yo mubona mwabitubwira kugira ngo nabo bumve nibategura bazabona uko baza basubiza icyo tubona kiri na ngombwa d'abord ni ukugira l'identification l'identité réelle y'uregwa uri imbere y'urukiko icyo ni hame ni nayo mpamvu yavuze ngo arifuza gukosoza umwirondoro we urukiko rukwiriye kuba umuntu rufite imbere y'urukiko rufite identité réelle umwirondoro we nyawo agize ibintu ashaka gukamufura ngo avanemo byaba turimo tuburani baba badafite umuntu uhuye n'umwirondoro wereyere icyo ni cyambere ariko kuri incidence kubijyanye na dossier twe dusanga nta na incidence byagira kuko yabo mubirigi yabo munyarwanda turaza kubiprova ko juridiquement uru rukiko ruri competent ubwo twari tutarajya mu nzitizi nyayo twe twari turimo ahubwo natwe twumvishe mwari mukivuga cyo yavuza ku mwirondoro so twebwe vraiment n'ukugira ngo urukiko rube rufite identité réelle y'uregwa ihuye n'ukuri noneho ubwo nabo barabyumva ntekereza yuko bazabiprova parce que ça ne suffit pas yo kuza kubwira urukiko ngo ndu mubirigi ariko twe twaprouvye yuko ari umunyarwanda kandi mu mwanzuro tuzanabagaragariza ibimenyetso bishingiye no ku byo we yivugiye muri PV d'audicieuse zitandukanye yarabivuze ibi ngibi impamvu tunabivuze nuko reyerema tuza kubishyira mu mwanzuro wanditse mu buryo buri detail dukomeza rero monsieur le président kubijyanye naho bagaragaza yuko uru rukiko rudafite ububasha bashingiye ku cyo Maître Gashabana yise une renonciation à la compétence des juridictions rwandaises yakozwe n'ubushinjacyaha Monsieur le président kuri twe birababaje cyambere bigaragaza ko Maître Gashetera Gashabana tasomye dossier nta maîtrise du dossier afite aravanga ibintu ariko turagira ngo ntabyavanga ashobora kuba yaranayisomye mwaduharwa imazanyo ni byiza rwose turagira ngo tubibabwire icyo twashaka kugaragaza ni confusion sinzi niba ari intentionnaire ou non intentionnaire ariko cyangwa se niba ari impamvu ariko ibintu biteye bite monsieur le président kiriya gika cya 71 avuga kijyanye na acte d'accusation nuko mu byukuri twatangaga
historique ya dossier ikurikiranwemo Paul Rusesabagina. Historique rero iteite Paul Rusesabagina afite mu bushinjacyaha dossier ziramoko abiri mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi mu bushinjacyaha hafunguwe dossier Paul Rusesabagina yarakurikiranwemo icyaha cy'iterabwoba no gutera inkunga iterabwoba yakoranaga na bamwe mu bari muri FDLR munadusobanura icyo yavugaga bikubiye muri kiriya gika cya 71 ku bwanyu mwivugiye ko kuba afite ubwene bw'igihugu bwo mu Bubiligi adashobora koherezwa mu Rwanda ngo abe yaburanishwa muri icyo gika nacyo mugerageze kukisobanura ngo nibyo mwivugiye ngo nibyo mwiyandikiye biri kandi koko biranditse muri kiriya gika nibyo ngira ngo yahereyo hasobanura biriya byose ngo kuva ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa mbere 2012 ngo mwasuzume musanga Paul Rusesabagina ufite ubwenegihugu bw'Ububiligi ngo yabonye guhera kuri 27 z'ukwa 7 muri 2000 ngo ntashobora koherezwa mu Rwanda ngo abe yaburanishwa ngira ngo nicyo yahagazeho cyane mwagerageza nacyo kukivuga ndumva mwari muvuza amateka y'amadosiye abiri nuko mutamukurikirana ibikorwa bya dosiye ya mbere ya 2010 ariko mwagerageza kugisubiraho cyangwa umugenzi wawe nta wenda mbere yuko kugira mubihuza n'ububasha agisobanura ubuhurira nibura ububasha ryo rurugereko mwakomeza nimba ari mu nkuko nari nabivuze nuko biriya byo muri kiriya gika cya 71 twabivuze dutanga background y'amateka ya dosiye yo mu mwaka w'ibihumbi 2010 ariko nitumanuka hasi mu bikabikurikiraho tuvuga uburyo mu mwaka w'ibihumbi 2018 hafunguwe dosiye iregwamo Paul Rusesabagina ku bikorwa yakoze muri MRC ariko muri kiriya gihe cya 2010 tujya gusa ubushinjacyaha bw'u Rwanda busaba Ababiligi ko akurikiranwa nuko koko twavugaga ngo atuye mu Bubiligi yabonye nationalité belge ni tunasaba extradition ntibari bumuduhe reka duha Ababiligi dosiye ya 2010 buyikurikirane ariko nkuko twabisobanuye twavuze yuko dosiye ya 2010 itandukanye na dosiye ya 2018 twavuze yuko no kuri dosiye ya 2010 mu mwaka w'ibihumbi 2020 tariki 22 z'ukwa 9 ya competence ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwari bwarahaye Ababiligi kwa ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwasabye yuko bayidusubiza ndetse baranabidusubiza koko kuko ibimenyetso byose twari twarabahaye barabidusubije muri kurari amatariki twavuze ndetse nibyo bo bari barishakiye mu iperereza bakoze n'amakomisiyo rogatwari yose Maître Gatera Gashabana yavuze amapeve yose barabitwoherereza ndetse n'amaperereza bari barakoreye muri Amerika barayatwoherereza bivuga ngo kubijyanye na Paul Rusesabagina muri dosiye ya 2010 ntabwo bagifite competence kuko n'ubundi competence bari barayihawe n'u Rwanda ntabwo ari dosiye bifunguriye ni dosiye yafunguwe n'u Rwanda n'ubushinjacyaha bw'u Rwanda busaba Ububiligi ko yaburanishwa igihe rero Paul Rusesabagina ari mu Rwanda ari umunyarwanda yafashwe no kuyandi madosiye dusaba yuko ibyo yarakurikiranweho mu Bubiligi bihagarara bakadusubiza dosiye ngiye kuko icyo nifuza nuko nifuza ko urubanza rwakwihuta nk'umuntu umaze imyaka ibiri ndi mu rukiko bityo rero nkaba ngiye mbona yuko uburyo mbibonamo ngiye mbona ko ari nk'aho ari mu veze foi uruhande Rusesabagina asa nk'ufite zo kugira ngo atinze urubanza nkana impamvu mbivuga nuko ngiye ndabihomberamo kuko urubanza nifuza ko ngirwa kwihuta nkamenya aho mpagaze so nkaba mbona ko rero we iza inzitizi azana azisari nk'inzitizi zo kugira ngo batinze urubanza murakoze nyakuba perezida ntabwo turi buze kujya mu mpaka zabaye kuko twe ku ruhande rwacu ubwo twitabaga uru rukiko ubwa mbere nkuko uwo n'umwana amaze kubivuga urubanza rumaze kuburanishwa inshuro zirenze 5 twe nta kibazo twigeze tubona ku bijyanye n'ububasha bw'uru rukiko ariko nyakuba perezida abanyakuba bacamanza
n'uburenganzira bwa buri muburanyi nka nkuko babigaragaje kuba bagira ibyo bagaragaza bikaburanishwa urukiko rukazabifataho icyemezo ariko kuko iburanisha ry'uyu munsi twabonye habayemo ibijyanye no gutegura uru rubanza ndetse n'uko ruzagenda mu gihe kiri imbere mu gihe urukiko ruzaba rumaze gufata umwanzuro twasanze ari ngombwa ko twakwibutsa ko nyakuwa perezida muri iriya roadmap mwatubwiye hazitabwa ku gihe Nsabimana Callixte Sankara aliya Sankara amaze aburana ndetse hakanitabwa yuko yarageze ku cyaha cya cumi yiregura bityo mu bijyanye no n'imiburanishirize y'uru rubanza mu gihe kiri imbere hakazaba yaherwaho bityo akabanza agasoza kwiregura kubera n'icyo gihe urubanza rwari rumaze hanyuma noneho ibindi cyangwa se abandi bagiye bahuzwa narwo hashingiwe ku byemezo byagiye bifatwa n'uru rukiko bakazakurikiraho ariko icyo cyifuzo twumvaga ari ngombwa yuko tutagenda tutakivuze kuri iyi nziti ziturangije kuyiburanisha icyemezo cy'urukiko nuko tuzasoma iyi nziti zikutareke ya 26 z'ukwezi saa mbiri n'igice azaba ari ku wa gatanu w'icyumweru gitaha ariko kindi gice cy'umwanzuro w'urukiko nuko kuri uwo munsi twifuza gusoma icyo cyemezo ariko tugahitamo gukurikizaho nimba hari abandi bafite izindi nzitizi ari izo twanze ko mujyamo kubera ko bavuze ku rukiko rudafite ububasha ubwo twahita ibirebana n'inzitizi zose uwo munsi tubijyamo twizera niyo mategeko inzitizi zose tugomba kubanza kuzikuraho amaudiyansi akurikira tukazahita dutangira kuburanisha urubanza mu mizi ngira ngo ntacyo bibatwaye abavoka bafite izindi manza hirya no izindi ku wa gatanu ngira ntimukunze kugira imanza Thank you.